Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru yarijije Abanyarwanda benshi cyane, ubwo umugabo yateraga intambwe ajya kuryamana n'umugore bemeranyije amafaranga 5000 by'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mugabo bamwita Tuyishimire. Mu kugira ngo ajye kwishyura, ngo arangije aka mbere n'aka kabiri, Tuyishimire akoze mu mufuka abura amafaranga. Nibwo uwo mukobwa yahindukiriye ahita akata ku gitsina cyiwe, akataho akantu gatonya, dore ko ngo uwasohotse afite ibyishimo cyangwa uwinjiye afite ibyishimo yasohotse afite amarira. Ubwo nyine barayakata. Agiye kwishakira kugira arebe ko yakisayidira. Agezeyo rero barakora aka mbere, aka kabiri, bakagezeho rero agiye kwishyura 5 arabibura, ubundi ni uko ahita yakeba. Numva inkuru ibabaje ngo mugenzi wanjye bamukase igitsina, gusa uwakoze ibyo bintu namusabira igihano. Ntabwo pe ari ibintu byo kuba yakora nk'umuntu w'umukobwa cyangwa se w'umugore, abizi neza yuko azakenera umugabo, aho yarahemutse. Kandi umugabo afite umugore, undi we ni rwiyemezamirimo, amakosa afite umugabo. Kugeza saa sita asanga bamukatiye ibyo bintu bye, aba yatashye asanga umugabo niwe munyamakosa. Ni kimwe kimwe, yanze kumwishyura nawe akora ibyo yumva. Bashaka isuka bahinge, kuko n'ubundi baratubangamira, nk'ubwo uwo muntu bakase ubuzima bwe. Umusore Tuyishimire yateye intambwe yinjira mu nzu y'indangamirwa, ndavuga mu nzu y'indaya, abakobwa bikorera ku giti cyabo, dore ko ngo yari amaze gushwana n'umugore wiwe, bamaze guterana amatiku n'amagambo, birangira uyu musore asohotse witwa Tuyishimire ajya kwirebera indangamirwa. Nibwo yinjiye mu nzu y'indangamirwa yishimye kandi ameze neza. Mu kwinjira mu nzu y'indangamirwa yasohotse ari kuvirirana amaraso ndetse ari no kurira, dore yuko Tuyishimire nk'uko yabisobanuye aho ari ku ivuriro, avuga yuko yazamuye amafaranga angana n'40,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mukobwa akimara kuyabona, dore ko bari bumvikanye 5, uyu mukobwa 5 arabyanga, arayuriza ayageza ku 10, ndetse ayanze kuyamuha, birangira uwo mukobwa akuyeho urwembe ahita akata ku bugabo bwiwe, akataho akantu gatonya. Ibi ngibi byarishije abaturage benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Bamwe mu babonye bino bavuga ko uyu Tuyishimire nawe afite amakosa, dore ko ngo yarataye umugore mu rugo yarangiza akaza kureba indangamirwa. Iyi satere ni iya Duwani, ni mu karere ka Gicumbi, niho bino byabereye. Ni agahinda gakomeye cyane, ni amarira, dore ko Tuyishimire yasobanuye yuko uyu mukobwa wari wumvikanye amafaranga 5000 by'amafaranga y'u Rwanda, bikarangira uyu mukobwa amwuririjeho ibiciro akayagira amafaranga 10,000. Uyu mukobwa yatawe muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, ubaherereye kuri sitasiyo ya polisi iherereye hano mu karere ka Gicumbi ahazwi nka Duwani, niho iyo sitasiyo ya polisi iri.